Haleluya, amena. Amaze Amena. gufiringa neza, maze akora mu nganzo. Akora mu kiye. Arahanura bene data, ariko yarabibye ngo Mu gasozi keza ka Rusororo nabonye ibintu byinshi cyane, ariko nanjye ntibishimye umwana nabonye. Aho nyine. Umuziki. Ni ukuvuga ngo yavuye i Nyamirambo. Nyamirambo. Uri kumva, atega bisi shira umuteto. Ubwo imugeza kuri arete ya mbere. Avamo. Arongera. Miliyoni nta ntabwo barabamo na bibiri, uri kumva? Okay, twagiye. Ngageze i Rusoro. Aho nyine. Ngo nta kintu yigeze abona Reka da. cyiza. Ntiyabonye n'iriya. Cyamushimishije. Ntiyabonye n'isoko. Nk'umwana yahabonye. Yabonye umwana. Ndetse byagenze bite rero? Kagera inkuru. Yarazamutse. N'abazamuka yewe. Aca ku mva ya Korode. N'iya Jacqueline. Aca ku ya Ndayambaje. N'iya Jacques. Aca ku ya Rwanda. Na Tesifore. Aca ku ya Mukamana. Na Jean Marie Vianney. Ngamaze ageze ruguru. Abona. Abona izo mva zose nta gishimishije. Reka da. Ngirira. Ngo burya yicaye yihebye, ngo yateye amaso ruguru, areba iruhande rw'imva ya Aho nyine, aho nashaka ko dutinda. Umusaraba wahongotse kuri iyo mva. Iyo ngiyo nyine. Ya Jacques. Iyo ya Jacques. Ngo babonye umwana mwiza utagira uko asa. Yafashijwe wisubiramo. Yagize uko wese avuga nyashi ni mwana, ishinyamukara. Ni mwe. Inzobe. Ni mwe. Ikigaju. Ni mwe. Kila kitu. Ni mwe. Babyita ngo iki mu ndimi z'amahanga? Byariteretse. Baravuga ngo ni full package. Baravuga ngo ni full package. Yafashijwe. Uri kumva? Yafashijwe. Ariko Ataramuvuga rero. Uretse hari urujijo babishyize. Aho nyine twatinde. Uwo mwana atabonye mu Gatsata. Namubone Nyabugogo. Namubone mu Biryogo. Namubone Kicukiro. Namubone mu Migina. Namubone Remera. Namubone Matimba. Nanamubone Rwamara. Nyabugogo shwi. No mu Biryogo wapi. Mbese uwo mwana byagombeye ko bamusanga mu irimbi, uwo mwana ni mwana ki? Ni mwana ki turi kwibaza? Ari ikivese. Turi kwibaza, yamubonye kumva, yamubonye ari yawe ngibyo byabereye urusoro. Yewe. Iyo nkuru y'urusororo. Mu gihe tugicangwa, reka tujye tubishyire muri entrepreneur. Mu gihe rero tukiri gushaka igisubizo, kiki, mu gihe tukiri gushaka igisubizo cy'uwo mwana wabonye irusoro, aho byamucangiye n'ukicangira. Twe mukoze subscribe, part two tuzaza tubabwira tuti uko byagenze. Yari iki? Urakoze cyane. N'ayo mateka y'urusoro. Rusororo sha. Akira muha muntu wanjye, akira nawe muntu wanjye. Amazina bakwita? Yasaga ryarindi ritagira ngemwe eshanu, Fiston, Kristo nibyo. Urakoze cyane. Tuba turi kumwe n'umukozi w'Imana Kristo. Hanyuma njye yewe ndi Masayisha nyiridawa, nyirudushya n'udushya, nyirudushya n'amashyengushye ngagashomoka nkaba miseke igoroye ndakasongoyiwa. Urakoze cyane kabisa. Amazina yanjye bayita Jason One. Urakoze cyane waje muri TV tuzagira ibintu bitandukanye aho ubutaha. Mwakoze. Ciao ciao, iyanga.